Aha, murakoze cyane. Iki ni ikiganiro Life Challenges kuri General Life TV. Nkuko mubimenyereye muri kumwe na TVB, uyu munsi tukaba turi buze tuvuga ese no kubera iki iyo abantu bajya gushyingura akenshi bakunda kugira umuco wo guterera utwondo ku murambo. No kuvuga ngo uyu munsi turi buze tuvuga ku nkuru ahantu byaturutse ndetse naho byaturutse kugira ngo umuntu ajyapfa ntazuke. No kuvuga ngo rimwe hariho umugabo, uwo mugabo aza kugira abagore babiri, abo bagore babiri baza kubana neza ariko umwe nyuma yahaza kugirira undi icyo bita agashyari. Nuko rero ntibyatinze umwe yaje gupfa apfasize umwana w'uruhinja, amaze gupfa bamugejeje muri serikeri cyangwa se icyo bita isanduku y'umurambo, bamugejejemo bakimara kumushyira mu buruhukiro cyangwa se icyo mukunze kwita imva. Amaze kugeramo rero nibwo yaje kugarura kuka aravuga ngo abwira mukeba we ngo namukuremo yiyonkereze umwana. Noneho mukeba we aragenda aho kugira ngo amukuremo, ahubwo agafata agataka cyangwa se akondo agaterera ku murambo ngo pfupfuye uwapfuye ntazuka. Burya rero iyo ubona abantu benshi baterera utwondo ku murambo, abantu benshi babifata nk'umuhango bakabikora batazi impamvu, bakabikora batazi icyo babikoreye, ariko ni ukuvuga ngo naho ngaho byaturutse. Nubwo iyo uganiriye na benshi muri bamwe bagenda babisobanura uko bitandukanye, hari abagenda bakubwira ko impamvu batereye utwondo ku murambo ari uguherekeza umuntu wabo, abandi bakakubwira ko babikora kugira ngo bamutsirike cyangwa se sinzi uko nabivuga mu Kinyarwanda, ariko navuga ko ari ugutsirika kugira ngo atazabatera cyangwa se umudayimoni wabo atazabagarukira. Nuko rero naho ngaho byaturutse, iyo bagiye gushyingura bituma baterera utwondo ku murambo, bamwe babikora bagira ngo bamutsirike umuzimu wabo atazabatera, abandi bakabikora nk'umuhango, ariko cyane cyane byaturutse aho ngaho biba bivuze ngo uwapfuye napfapfuye uwapfuye ntazuka. Nuko nguko rero ikiganiro yari Life Challenges kuri General Life TV, nkuko mubimenyereye muri kumwe na TVB. Nkuko twabibasezeranyije tuzajya tubagezaho ibintu byinshi bitandukanye abantu benshi bagenda bibaza mu buzima, nkuko mwumva ikiganiro yari Life Challenges ibigenda bibogamira abantu cyangwa se ibigenda bibabera urujijo. Ibyo nibyo twiyemeje kugira ngo tuzagende dusobanuraho. Niba utari wakanda subscribe kuri iyi channel murarushaho guhomba byinshi, ndakubwiza ukuri yuko tuzagerageza kuvuga ibintu bibafasha kugira ngo basobanukirwe bimwe na bimwe mu byo bakora imihango, ariko bakabikora batazi impamvu babikoze bari mu rujijo. Murakoze cyane. Yali TVB nk'ibisanzwe kuri General Life TV, ni mu kiganiro Life Challenge. Ciao.